Rwanda ryanjye ukara rwose ishimwe yayo mukomere cyane umukunzi wanyu makonda baramukije nkuko bisanzwe ndaje kugira ngo tuganire uyu munsi umunsi wo kuwa mbere hano muri Amerika ndacyari kuwa mbere ndagira ngo tuganire kandi tuganire ibintu byubaka kuba bishaka cyangwa se byubaka no kuba tabishaka ariko bikaba byubaka niko mbitekereza ntabwo ari ihame nzanye ntabwo ari ikintu ndakorwaho buri wese ashobora kugivuga uko akibonaho akaba ariyo mpamvu rero nje mbabwira ngo reka tuganire kandi nyine mako murabizi ko ibiganiro bye ntabwo ari bya bindi by'urwango cyangwa se kugira icyo ntinya kuvugaho ntabwo ariko mbigenza sinako nteye ndagira ngo tuganire ndatinze ndagira nti reba uko uhagaze akenshi iyo abantu bari mu muhanda batwaye imodoka ndavuga hano hari igihe usanga umuntu bamugonze ariko imodoka ikangirika ndetse agasanisha kuri byinshi ariko ikosa ari iryo akenshi hari igihe bakugonga ndetse ugahamagara polisi ati hano barangonze mpagaze kuri ku itari niri cyangwa se bangongeye muri freeway cyangwa se bangongeye mu street cyangwa se biki n'ibiki aho bakugongeye hose hari n'iyo umuntu akugonga akiruka ugahamagara polisi wakugonze yagiye icyo gihe yakugonze akiruka byanze bikunze iyo bamufashe nyine nta bindi arishyura hari n'ukugonga agahagarara kandi yakugonze kubera iki yakugonze ushobora kuba wari utwaye ariko utwaye nabi uhagaze nabi hari abandi nabo bagenda ukagira ngo bari kugenda ariko bakirengagiza ko hari umurongo ugabanya umuhanda iyo abantu bakubonye rero utwaye imodoka mu mirongo ibiri baritaza abandi bagahagarara abandi bakavuza amahoni none icyo gihe rero ukizwa n'iki impanuka ushobora guteza zikizwa na polisi
akenshi bamwe babimenye amatara y'ubururu n'umutuku bije bimyasa bavuze induru bakakubwira ati wowe wasaze uri gutwara mu muhanda uko bitagomberwa none rero hagarara parikari imodoka ukayerekeza ahandi hantu pembeni y'umuhanda ubwo nyine polisi igatangira kureba imodoka utwaye drug license yawe bimeze bite byagenze bite niko bigenda ibi ntabwo ndi kwivuga kwa ngo negisha amategeko y'umuhanda hari umuhanda turimo hari umuhanda turimo wo kwisubiza gakondo gusana igihugu gushyira igihugu ku murongo ariko twese akenshi ntabwo dutwara kimwe hari igihe ushobora gutwara nubwira n'umwete ariko ugatwara nabi wica amategeko y'umuhanda noneho hagira uvuga ati oya ati wori gukorera Kigali hari igikoni cyadutse ariko kandi muzi neza ko giye nubwo bakimushura muziko niko kazi kanje niko kazi nko niko kazi niyemeje sinshaka umuntu ushobora kuza kumpungeta gyewe cyangwa se ngahungete bagenzi banje ntabwo ari siko nteye abantu ndabashaka ariko noneho hari igihe ushobora kubutwaye nabi akaba ari uhamagara polisi polisi yahagira ahubwo bakaguca amande akakubwira ati wowe ahubwo uyu wakugonze dore imodoka ye bampa yangiritse ugomba kuyishyura za insurance na insurance ufite oh, okay niba nta insurance ubwo rero turagufunga gute biragenda bite wafite insurance insurance yawe nayo bakayibwira toya ntabwo bikiri ibyo ngibyo rwose niba wishyuraga 200 ku kwezi ubu tugushyize kuri 400 ko amakosa yamaze kuba menshi niba kwaka imodoka okay ibi rero ndabibwira abanyepolitike kubera ko hari igihe bibeshya bakagira ngo batwaye neza bahagaze neza ariko mu by'ukuri kubera umuvuduko bafite ntibari kwita ku murongo ugasanga umuntu ari kuvuza induru ati Kigali irankubita namwe none Kigali yaduhiga none namwe dore muri kumpiga namwe muri gufasha Kigali nzira ibi bintu abantu bari muri politike nibo banze bareba impamvu kubera iki je nshobora kukureba nkakubona muri rupe yo ngomba kwamagana muri rupe y'ibyo ntemera ndavuga mu ndorerwamo zanjye nkakureba nkabona ko ibyo bintu ntabwo aribyo duharanira icyo gihe rero iyo utatse ngo Kigali iraguhiga nanjye ndi kuguhiga cyangwa se bari kumpiga icyo banzure ngo uhagaze gute bimeze bite niki cyihutirwa niki dukeneye ibi bintu iki gikoni nikize kuba ikintu cyo gucecekesha abandi bantu ndibuka kera ndibuka nubwo atari kera cyane ariko ni kera hacu y'igihe hari umugabo wagiye kuri hashiseri aragenda w'impunzi y'umunyarwanda ntazi gusoma ntazi kwandika no mu peyizura aho ngaho nk'amako noneho arinjira igiswari ntacyo yarazi hageze ati ashaka umuntu umusemurira aramubwira ati ati ese dosi yawe ni iyi ati dosi yanjye ni ya politiki ati baraseka baratembagara dosi ya politiki nti wowe ni ubwo dosi ya politiki meze gute wowe na politiki mwahuriye nuko barakomeza baramubaza n'umuzungu akomeza amubaza na wa wundi umusobanurira na waraho n'umuswahili araho no aramubwira ati none uvuga ikibazo cyawe ati imbwa nyinshi zivuzwa amahiri ndabisetsa ariko ntabwo ariko mbisetse nuko ahubwo hari ijya abantu bize amashuri cyangwa abandi bize politiki bashobora kwibwira ko bazi politiki ariko buryo umuturage azi politiki ati imbwa nyinshi zivuzwa amahiri undi ati ibi bintu ndabisobanura gute koko ndabisobanura nte imbwa nyinshi zivuzwa amahiri imbwa wenge ihupigwa marungu ndabivuga gute aramubwira mu giswari nk'ibyo bintu ntabwo byumvikana nibyo ntabwo mubyumva ntese ubundi umuntu nkawe wahunze iki ntimurabona ntacyo nahunze ntinyine n'izambwa nyinshi zivuzwa amahiri ibintu ari kuvuga nibyo ntabwo byumvikana ati ivuga iyindi mpamvu ati uzi ibindi ati ubwo ibyo mutabyumva ati reka dusohoke tujye hano hanze ati mbere yo gusohoka ati nkawe wahunze iki mu Rwanda ko mu Rwanda ari amahoro bavuga ko ari amahoro ati ibintu byose ko ari sawa we wahunze iki ko abantu bandi bahunguka ko abantu mu Rwanda rwose batwereka iterambere
arababwira ati noneho rero ubwo ibyo mutari kubyumva ntireka tubanze dusoke tujye hanze biganiro bimaze kuba byinshi barasohoka bageze hanze imvura yaragwaga ati bibiti nabwo mubireba nti ati nimumbabarire mumpe nk'iminota itanu nitubura igiti cyumye muri ibi biti byose kandi imvura iri kugwa kandi ibiti byose bishishe atari uko bimeze kose ibi biti niyabuze mu giti cyabuze amahoro igiti cyabuze ubuzima nk'ibindi kandi ugasanga cyabubujijwe n'ibindi biti biri kumwe ati reka bataranagira gutya barebye ati giti kiriya giti murabona kitarumye kitari kubora n'ibindi ntibishishe timvura ntigwa nubwo se murambariza iki ngo ngogeye ngo nahunze ibiki kiriya giti cyo cyazize iki muzungu n'uwo mu Tanzania n'uwo mu translator bari bajyanye babisubiramo arabatari ku mugabo ashobora kuba afite ukuri ariko ikibazo nari kugisobanura neza arabati mu Rwanda ati imbwa ziriyo nyinshi ntabantu bafatwa nk'imbwa nta gaciro bafite ati imbwa nyinshi n'ubundi zivuzwa amahiri ni agarutse kuri rya jambo mugabo waramwati genda uzagaruke rero uzaze udusobanure neza ati ariko utari guca imigani aragenda araza arababwira ndahamya ko uwo musaza ari mu kindi gihugu okay bashatse kumuseka arababwira ati reka dusohoke tujye hano hanze turebe nidusanga nta giti cyumye ubwo nanjye nzaba ntacyo nahunze imvura yaragwa bindi biti bitoke okay hari igihe rero natwe ibintu dushobora kuvuga abantu bakadufata nabi bakatwumva nabi abanyapolitike muzi ko hagiye haca amashyaka menshi cyane yagiye bazakora niba ari koalisiyo niba ari biki abantu bikananira nabi bigasenyuka ntabwo ari byo bintu rero dushaka nta nubwo ari umurage ahubwo ikibazo natangiriyeho navuze ngo uhagaze gute kushobora kunshinja ko ndi kuguhiga cyangwa se ndi kukurwanya kandi na leta ya Kigali kurwanya wabanje ukareba uko uhagaze erega ntibivuze ko leta ya Kigali yo idashobora kubona ibintu buri munsi bavuga uburenganzira bwa muntu ndetse ntibica abantu se nabibona ibyo ntabwo ari igitangaza ikindi nuko ugomba kwirinda gutiza umwanzi umurinde icyo kintu ndacyemera ntabwo najya aho ngaho nihandagaze maze noneho ntangire kuvuga ngo ya ngo ibingibi bine noho ya ariko niba ari ikinyoma turi kurwanya tukaba turi kurwanya ikibi icyo ari cyo cyose cyangwa se ibintu ubona ko bitari mu nzira cyangwa se ibintu mako ashobora kubavuga ari byo gutiza umurindi umwanzi ibyo nabyo byakagombye kuvugwa bikajya ku mugaragaro ariko rero nukora amakosa kugira ngo nkavane ibi ntabwo ari byo cyangwa umuntu akambwira ati ibi ntabwo ari byo nkitwaza ngo Kigali rampiga ngo rero namwe muri kumpiga oya aho ngaho icyo kibando rwose oya iyo nkuni yaba ari agapfukamunwa ko ngako ahubwo ikibazo ni ikihe nuko kenshi abanyepolitike baragenda bakiga aho ibintu bakumva ko bazaza kubwira umuturage uko bishakiye bakagira ngo umuturage ntabwo yumva umuturage ntabwo areba umuturage ntabona umuturage nta kintu na kimwe azi aho niho bibekera kuri icyo gice ndumva nsa n'urangije ariko kandi hari ikintu twakagombye gukora nko muri mu bantu bashaka impinduka nyayo abantu bashaka impinduka mu by'ukuri ihagaze kandi irama gushaka umuturama nubwo iyi sita dukundira hari ikintu muri opposition twari dukwiriye abantu bavuga ko bari muri opposition bagerageze rero bamenye ko abanyagihugu batoya burya nubwo gusoma izo ndimi bishobora kutunanira cyangwa se bikananirana kushyikira nabo bazungu bakomakomeye usibye ko ari nabo bazambye iby'iwacu ariko umuturage hari ikintu abona bikaba byakaba byiza rero ko batega amatwi abo barongoye abo bayoboye kugira ngo ibintu bitaza kuzamba kuko igisubizo nyamukuru nuko umuturage agira ijambo nuko umuturage agira igitekerezo atanze kandi kikakirwa neza gusa ntabwo nshyigikiye ko abantu bashobora kugira ngo bavundagurane batukane bagire bate nk'abo chat zanyu ndazisoma murabona ngo ntabwo nyanzisoma
ngo natinye madamu oya buriya icyo mutazi madamu nige wa mbere yabanje gukangata bwa mbere ubwo hari kirano kigize gutambuka ndabana ikiganiro ntago kiri live kubura ko nibya bindi mu settinga none akaza akabigenera masaha bitambukiraho madamu rero yarahaturiye aho hantu ndava nti bibintu ntago biri live kubura ko gisovye yari kurwanya ibyo byitekenika noneho nkibivuga madamu ro yansimbukiye muri chat ariko giye nayo nabibonye nibisanzwe kandi ubundi birakorwa turabikora twese nta ibyo ndumva ntabwo ari ikintu rero cyo kuvuga ko yaci nk'amabere ku ruhande rwanjye kindi mujye mwitonda kuko burya abavandimwe cyangwa umugabo n'umugore urugero bashobora kurwana bajya kurwana bakakwiyungiraho kandi bari barwanye bacanye n'ibisebe wagera waba uri gukiza wakora kuri umwe undi nakaza ati dore n'ubundi no duteranye no utuma mujye mwitonda kuko aho bahuriye perezida na madamu ntabwo mpazi ubwo rero ndamya neza ko intumbero ntabwo ari gukururana ikindi nuko amagambo yo guhumuriza ndayakunda kuruta uko naciraho umuntu iteka cyangwa se uko nafata umuntu nk'ikindi kintu ariko nge ndizera ko ibintu bizajya mu buryo kandi si ubwa mbere abantu batandukana nta ibyo ntabwo ari ibintu rero byatuma jyewe ngira uwo nibasira ikindi si ngombwa ko abantu babyuririraho kuko bashobora kubyuririraho bakagira uwo bashuka ndi ukigana nababwiye ko wambere inshuti mbi ibyo ngibyo kuri jyewe mu by'ukuri simbikunda gusa umuco wo gutukana ntabwo ari umuco cyangwa umuco wo kwandarikana ntabwo ari umuco nashyigikira ariko kandi tubanze tumenye ngo ni iki gitera umuntu ishavu burya ijambo ribi rihoshwa n'ijambo ryiza ariko iyo bibaye uko nguko nta kundi ikindi ntabwo nshimishijwe n'uko Kigali itangaho urugero kuri madamu ati ari gukora akazi keza urumva ko nayo iyo abaresheke ikindi sinshimishwe n'uko Kigali itanga akarorero kuri Makongo ivuge tukomba ko ari gukora neza ubwo urumva ko nyine biba bisobanye ni ya kwica abantu mu bitekerezo wa makumyabiri atanaga nawe dore arabahindutse yari Kigali nabibonyeho Sylvia Mukankiko ati komeza ukora akazi neza urumva ko director bamaze kukwangaza kandi muhuye mu kanyogo akanyogo murakaze muhuye ahantu hatagize hatabona bakuniga baguhitana da ntabwo ari ukubeshya icyo nifuza rero ni uko abantu bagomba kumenya neza kubera iki abo muri opozisiyo bari kukwataka mubyibuke neza ntabwo ari ubwa mbere banyamwasa bagiye bahaguruka tugahaguruka abandi bagahaguruka tugahaguruka byaba bibabaje rero mu gihe natwe dutangiye kuzana impamvu zituma abantu batangira kwataka abandi ariko icyo nifuza nuko ibintu bigomba kujya mu buryo ni nako nteye nicyo cyifuzo cyanjye ndumva rero nabarambiye reka kurondogura kuko hari ibindi biganiro mbafitiye ariko kandi ibuka ngo uhagaze gute uhagaze mu muhanda neza aho nturi gutwara mu mirongo ibiri kandi wakombye kuri mu murongo umwe aho ntushobora kuba uri kwirukanka cyangwa se ukaba utambitse mu muhanda ukabuza uri inyuma yawe gutambuka neza akaba yavuze amahoni iyo tuvuze amahoni rero mumenye neza ko ntabwo ari ikosa ryacu ikindi hari igihe tureba imirari ubwo rero murakoze mugira amahoro y'Imana kandi mbifurije ibihe byiza ibihe birimo impinduka igiye mu bwenge hatari mu rwango yari umukunzi wanyu mako ubwo tuzongera ni aho ubutaha kandi ndumva nta kintu narenzaho kuri iki kiganiro bye.